Aha Rusine, wowe uvuga ngo urasetsa sha, bari abana babonye ubona akazi kuri radiyo, waje hano ubundi. Amashyi menshi cyane kuri Rusine. Amashyi menshi cyane kuri Rusine. Rusi, bimeze bite? Ariko se twatangiye cyangwa ntabwo turatangira? Bimeze bite? None se nyuma yo kubakirana mwana nkozemo kopi? Iyihe kopi se? Ariko se kankubaze, iyo uvuga ngo twagukozemo kopi, wangegerawe ubona twebwe tutuzuye? Uwo muntu ni ndera? Rusi waje naze hano, mureke twakire Rusine. Rusine ko adatambuka? Ariko kumbwira ngo nze, ntabwo ndi aho ngaho koko. Uyu mutipe murumva adashaka kunkura kumugatira. Umva mbanze nkugire inama rero. Urabona show yawe isigaye yuzura, sibyo? Twaragusengeye. Attention, utagira ngo bino bintu byose byavuye kuri wowe. Twaramusengeye pe. Watangiriye kuri Art Rwanda, ugeze mu ndi center. Ekoko. Ekoko. Urumva ko uri kumanuka, wahereye ku Rwanda umanutse ugeze mu gasantere, wazimye byarangiye. Ikindi rero, aba bantu ureba bose hano si uko bagukunda, mu minsi mike baraje bakuroge. Ni ukuri ntabwo mubeshya. Merci, nk'umuntu wabonye amafaranga mbere yawe, impamo y'Imana, njye sinda yavuye katangiye ari akabyimba gato, ndagashima do ndebera. Amashyi menshi cyane kuri Rusine. Ariko hari Rusine dushaka, naze hano. Rusine naze, turamushaka hano. Ntabwo njya kuri stage. Waje mwana. Mbabarira, ntiwongere kumpamagara, ndi kunywera inzoga hano, ntiwongere kumpamagara wangegera. Amashyi menshi cyane kuri Rusine. Gira ikintu ubwira uriya muntu ushaka kugukura ku mugati. N'ikibungo bararoga. Amashyi menshi cyane kuri Rusine. Naze, naze, naze. Amashyi menshi cyane kuri Shan Breeze. Twakire Rusine n'amashyi menshi cyane. Urakoze cyane. Wari ubizi ko ari ingereza? Naho biriya bintu by'akabiri yavugaga, nanjye karaje. Akada nawe waje kukazana? Karaje da. Nose kaje gute ko? Ibi bintu ntabwo mbimenyereye, mumbabarire. Warese ako, warese nkigendera koko. Rusine wanyago, wagarutse hano koko, wambabariye, mbabarira ugaruke ngende nigende. Murakoze cyane. Amashyi menshi cyane kuri Shan Breeze. Abantu badukura ku migati ntibajya babura yo. Ukinga hongera inyana ubwa.